yanyuze muri iyi kipe mbere y'uko aza muri APR. Urabyibuka ko muri 2019 Ukacomeka umupira kwa Serubogo hanze kona iteye kuzamu umukuraho ipira cyo kubona ko ifite amasano kwa gutakaza ipira cyo na Gilbert agabanya ikibuga. Gilbert kina na Yannick akina na Gilbert ashaka kumukinira indi ariko batawakura. Ubona ko ikipe Showkirwawihi Dosha muri kona bakaba ari abakinnyi rero nabo baza kuza kwifashishwa mu ruhande rwa Kiyovu Sport kuko bakipe ya APR. Shampiyona y'u Rwanda akaba yarazamutse muri ekipe APR, akaba ariho benshi bamubaga Kigali rero bajya muri ekipe Rayon Sport yagize ikibazo cy'imvune, akaba abafana hariya ndabona nabo nabona batangiye ntabwo bari kumvikana, ntabwo babyumvaho kimwe. Ikipe ya Kiyovu Sport kwinjira penalty, Babura yakomeje kwizinga kuri Emmanuel Okwi, arangije aramupenetra hariya aramuprovoka penalty. Okwi ucomekera umupira mwiza cyane hariya Emmanuel Arnold Okwi, umwe mu wipasa mushyira imbere, arangije amusiga umubiri. Aimable rero nawe nta kindi akoze, ahise amukubita. N'ubundi Aimable agiye gutera tackle ndetse ashaka uburyo bwo kuba yakura umupira w'ikipe y'inamba mu rugamba, nawe amaze guhamagarwa mu bakinnyi. Agatanga hariya Bedi, abazishije penalty ufati Pierre nawe ati Shamonike Bigirimana Betiani ku gitego cya mbere cy'ikirucaca, Kiyovu 1 APR 0. Oh, once again uzakina ahandi cyangwa se uzafata n'izindi penalty rero atereka hera mu nguni. Petit Keba nayo ati Keba nayo Ibisizi Senda ari aca mu bakinnyi batatu. Wozi Fred Maestro, Wozi Fred woza amaso y'abantu bamureba hariya. Zabiri umukino wa Ekarazo 10 ndetse na 20 na 30. Niyo mpamvu Magic Sport TV yari ku bwabo. Kufra rero navuga ko iri nko muri metero nka 24. Kurumva ni ikipe ziri hejuru. Atanga rero ni kufra mbona yaba Jije yaba Okwi funga Arnold Emmanuel Okwi arekura urutambi rw'ishoti hariya. Uwitwa Ishimwe Pierre Mario azaza amaguru ubwenge abona umupira unyuze umupira ujya mu nshundura. Kiyovu Sport 2 APR 0. Byo gutakaza amanota nko kuri Gasogi na Bugesera, ariko bivuze ngo Kiyovu Sport yabura igitego kimwe aho tuvuganira aha ngaha umwanya wa ariko APR Kiyovu yinjije ibitego 37 na APR yinjije 37. Kiyovu yinjijwe 12, APR yinjijwe 15. Urumva ko ubwo irayirusha kimwe. Communication yabuze. Kufra nziza rero ikipe ya Kiyovu Sport, nta ngoma idahanguka na Liverpool yatwaye igikombe nyuma y'imyaka 30. Turebe no kufra rero, kufra mbona arayikaraga. Uwitwishe sembiro ku ikipe ya Pierre ya bahita basifura rero mu kirere hariya bahita banasifura ko ryama ku muyaga kigira ibyago hariya umupira atawukuramo. Hano yari yaraririye nubwo yari yahise arekuramo ikintu cy'umutwe kiremereye hariya, ariko bahise basifura ko yanaraririye. Kiyovu Sport igikombe 5 yaheruka Kiyovu Sport yatsinzwe umukino umwe. Ombolenga Fitina ifite amadeshete y'imike menshi cyane cyane muri defense. Kuvuga ngo kujyamo kwa Rwabuhiri mu kibuga byatumye umuntu witwa Jabel ajya muri batatu. Abakinnyi babiri akina Serumogo aracomeka umupira ashaka gucomeka umupira Cedric. Ikindi noneho. Amagambo amubweretse na sanction yari afite. Ikibazo. Kuko urabona iyi ngiyi ni push, iri ryo ni ikosa. Gutakaza uno mukino tangirira inyuma, uwitwa Adire yari yateye ivi, uburyo yateyemo ivi wagira ngo ajya guporopoza nk'umukunzi. Nabyo byanatumye APR itwara igikombe. Hagurutsa imbaga y'abakunzi ba APR hano. Pierre agiye kuzamura rythme y'umukino. Ikosa rero niryo nahoze mvuga mu bitego bari batsinzwe mu gice cya mbere, ndetse Adil Eradi Mohamed washyushye hariya akaba yeretswe ikarita y'umuhondo, akaba rero yeretswe ikarita y'umuhondo nyuma y'uko akaba hariya akubise akabizu witwa Cucuri, amwe ati nubwo ikarita nubwo unyeretse ikarita y'umuhondo reka nkuhe akabizu atari ka kandi ka Yuda. Ntabwo ari aka Yuda hariya, ntabwo kumwereka gusa avuga ati oya nta n'ibindi. Mwese karakumushimira. Kandi Gorilla nayo yaje kubona igitego cya gatatu itsinda ikipe ya Bugesera, akaba ari muri nationale byanga bikunda nk'umwanzuro, kuko abataka muri iyi minsi biragoranye kubona ibitego. Tete kubaze rero hariya umupira tujya hanze aramucenze. Attention hariya, ho ho, ikosa hariya ndetse ikarita y'umuhondo hariya. Cucu rero anamusobanurira ikosa akoze ndetse amwereka uburyo bwo gutera imipira nyingi y'imiterekano. Waje ava muri ikipe ya Kiyovu Sport. Furaketi hejuru y'izamu kure cyane. Ibitego byinshi kumurusha ibitego 2, ndetse akaza hamwe na Bayanike nawe bafite ibitego 5. Nk'ubwo buryo rero umuntu witwa Pierre wari uteye squat hariya. Pierre baramwambitse ikanzu. Ewa, reka turebere n'iminota ya nyuma mibi. Iminota ya nyuma Byiringiro akata akantu hariya witwa amasegonda ya nyuma y'umukino, umukino ukaba urangiye rero. Claude Ishimwe Claude Cucuri akaba arangije uyu mukino amanota 60. APR ikaba iraye ku mwanya wa mbere irusha ibitego 2 zigamye ikipe ya Kiyovu Sport, ariko bakaba banganya amanota ku munsi wa 27. Mu by'ukuri buri mikino 3 kugira ngo shampiyona irangire. Emmanuel Arnold Okwi, Abigirimana Abedi ndetse na Ombolenga Fitina nibyo bitego 3 bitandukanyije izi mpande zombi uyu munsi. Ku biceri ubwo umukino urangiye ubona ko abayovu hariya bose mo barabyina bavuga ati uno munsi Nyamirambo, Sarinyota, 40, Cosmos, Zamumena aho ngaho hose araza kurara ari icyatsi n'umweru uno munsi TV.